amashimwe na yawe cyubahiro ni cyawe gukomera n'ukwawe na usana we amashimwe na yawe cyubahiro ni cyawe gukomera n'ukwawe na usana we amashimwe na yawe cyubahiro ni cyawe gukomera n'ukwawe na usana we mwami tuzamuye amajwi tugushima mwami tuzamuye icyubahiro tukuramya tuzamuye amajwi tugushima mwami tuzamuye icyubahiro tukuramya amashimwe na yawe cyubahiro ni cyawe gukomera n'ukwawe na usana we amashimwe na yawe cyubahiro ni cyawe gukomera n'ukwawe na usana we tuzamuye amajwi tugushima mwami tuzamuye icyubahiro tukuramya mwami tuzamuye amajwi tugushima mwami tuzamuye icyubahiro tukuramya mwami tuzamuye amajwi tugushima mwami tuzamuye icyubahiro tukuramya mwami mwami tuzamuye amajwi tugushima mwami tuzamuye icyubahiro tukuramya mwami tuzamuye amajwi tugushima mwami tuzamuye icyubahiro tukuramya n'umiteho mukiza hawe uvuko senga Yesu, Yesu, mukiza, uvuko singa. Yesu.
singa sengesho ryacu ngo mana muri aya masengesho ubwo ugenderera abandi ubwo usura abandi ubwo uhembura abandi ubwo utabara abandi ubwo abandi uri muri abavana ahantu henshi hatandukanye nanjye ntuntambukeho nanjye ntusige twongeye kubaha ikaze rero nanone ku munsi wa kabiri w'amasengesho yacu ku munsi wa kabiri dusoma igitabo cyo kuva ku munsi wa kabiri Imana iri kutugirira neza kuko nta muntu ushobora kuza imbere y'Imana ngo ahave gutyo gusa ndifuza ngo dufatanye dusenge Imana mu mwanya tujye kumva icyo Imana yaduteguriye mu nyigisho ya kabiri ku munsi wa kabiri w'iminsi 40 ndagira ngo dufatanye gusenga mu byifuzo navanye
muri iki gice cy'akabiri cyo kuva ibyifuzo nka bitatu gusa hanyuma tubisengere hanyuma twumve ijambo ry'Imana naho kandi turaza kuvanamo ibindi byifuzo nanone turi busengere kimwe nagira ngo dufatanye dusenge ndagira ngo uhere kunyigisho nanone wumvise kuvejo ikubwira ngo hamwe n'imigambi umwanzi afite yose ariko hari itangazo nanjye ngufitiye nk'uko ejo twabyumvise ijambo ry'Imana ryongeye kuduhamiriza ngo turarinzwe hari urogoye imigambi yose y'ikuzimu hari urogoye imigambi yose y'umwanzi ndashaka kukubwira ngo wa mugambi wari uzi Imana yari gufitiye kuva kera wa mugambi Imana yari gufitiye nubira cyawe gufitiye reka wongere usenge uti Imana umugambi wawe ntawe kibasha kurogoya na gato nubwo gahunda zaba zimeze gutya nubwo muri Egiputa kuko hari gahunda yuko abana b'abahungu bakwicwa ariko Mose yabayeho kubwo umugambi Imana dushaka kuburizwamo icya kabiri ngira ngo dusengere ndagira ngo dusenge mu kindi kintu numvise twasengera Imana ikidufashirizemo hari Mose agera ahantu muri iki gice cya kabiri tusangamo Mose agera ahantu ava aha aho yari yarashyizwe hari ubwo Imana ishobora gupermeta yuko haba ahantu ikugeza igihe runaka ariko kubwo umugambi nanone Imana yakurindiye yaguhishiye nanone ikemera kuhakuvana kugira ngo mukomezanye urugendo rwo kuzakora icyakuremeye ndagira ngo usabe Imana dusenga uti Imana dorahondi hari cyo mvuzeho hari cyo wantekerejeho hari cyo nzamara mu bwami bwawe ariko iyo nirebye ahondi ntago nshobora kugikora nyiri muri ubu bubata nyiri munsi y'ubutware bwa farao mana mvanayo byatangiranye na Mose benshi bavayo ariko nawe usaba Imana ngo mvanayo icya gatatu turi busengere muri risengesho rigufi tugiye gukora dusaba Imana nanone kugira ngo utinyuke kuri uyu munsi kurushaho tubonamo Imana ivuga ngo Imana yumva gutaka ariko ndakubwira ngo shyira ku rutonde ibintu byose uzi ku mwanzi akome yashyizeho bikubabaje bikunihisha iyo mitwara yakwikoreje ibyo bintu byose umwanzi yagushyizeho akoresheje abatumvira Imana akoresheje abantu ibyo byose nawe uzi ko bikubabaje biri kukuriza ndagira ngo nkubwire ngo Imana iriteguye Imana yavuze ngo numvise gutaka kw'abana banjye kubwoko bwanjye ni Imana ibasha no kukumva nanone uri murataka mu gihe nk'iki kuko niyo yaduhamagaye niyo yaturaritse reka ntugire na kimwe uyisigira byose bishyira ku murongo uyiyandikira ibaruwa ati Imana iki kirambabaje iki cyansubije inyuma iki cyanteye kukwibagirwa iki cyaha ibi byaha mwami ihari Imana iri bwumve kuniha data mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo uri Imana igambirira uri Imana kandi mu mugambi wayo udashobora kuburizwamo nta ubasha kurogoya imigambi yawe nta n'ikibasha kugukora mu nkokora oya mwami ibyo wavuze birasohora uri Imana umwanzi yaragambiriye ngo tugwe umwanzi yaragambiriye ngo dushire umwanzi yaragambiriye ngo tujye mu buhenebere kugezaho n'izina ryawe tutazongera kurivuga amanywa akaza bukarinda bwira izuba rikarenga aho tutabasha no kuvuga izina ryawe kubera imihate kubera ibyo umwanzi byose yaduteretsemo ariko uwiteka uri Imana itajya ibura uko ibigenza igira inzira nyinshi
ndakwinginze Uwiteka ngo ubwo ugenderera abandi nanjye ngenderere kugira ngo mwami icyo wavuze kuri jye icyo wavuze kuri jye kugira ngo gisohore mwami mu izina rya Yesu Kristo mwami Yesu nubwo turi mu bubata nubwo tugoswe n'ibi nabiriya nubwo turi muri ibi bya ari kuri Imana ivano umuntu mu bya yari yaratsikamiwe ama n'umwanzi uri Imana ibasha gucicikesha Satani mu izina rya Yesu Kristo maze ukavana umuntu mu bubata umwanzi yamushyizemo uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana data ndagusabye ngo reba uyu mupapa reba uyu mumama ukuririra reba uyu musore ukuririra kubera mwami bi nawe yananiwe kwivanamo reba uyu mukobwa nawe ubwe ntagaze inzira yacamo kugira ngo ibe abivemo ariko ndasense mwami ngo imparaga zawe zavanye abisirayeli muri Egiputa izo mbaraga n'uyu munsi zirahari izo mbaraga zikora muri Kristo Yesu izo mbaraga iyo tuziseye ziratubatura ziratuvanayo ziratwambutsa mu izina rya Yesu Kristo mwami wanjye kandi mana yanjye reka mwami twongeye kubona Mose nanone mwami igihe yamaze kwa Farawo ariko mwami wakoresheje ibintu bitandukanye wamugiye mu mutima mwami atangira kwibuka mwami ubwoko bwe ndasabye mwami ngo uyu mugabo uyu mugore uyu musore uyu mukobwa uyu mwene data mwami udukurikiye aho ari mwami muri uyu mutaka wa Farawo aho yarari mwami uyu kuva uyu munsi mwami yiyumvemo yuko aho atari akwiriye kuba mu izina rya Yesu Kristo reka uyu muntu wari uri mu byaha uyu muntu wari uri mu bubata uyu muntu wari uri hariya mwami atangire yiyumvemo ngo nubwo ndaha ariko siho naremewe ubwo ndaha ko siki naremewe nubwo ndi muri ibi umwanzi ategura kuzankoresha ibi ariko ijuru ryo ryateguye ibindi nasenga man ngo mu izina rya Yesu Kristo ntago turabo gutegurirwa na Farawo twateguriwe nawe kuzasoza iby'ubwami bw'Imana ndasenze mwami ngo tuvaneyo mwami tuvaneyo mwami mu izina rya Yesu Kristo mwami turongeye turasenze papa ngo nutuvaneyo maze mwami udukoreshe ibyo wagambiriye udukoreshe ibyo ushaka utujyane mwami ahantu hawe utwigishe udutoze maze mwami duhinduke ingabo zigukorera ingabo zitinyuka kugukorera mu buryo bwose urakoze mwami icyubahiro kibi cyawe ndagushimiye kuri Imana uri bukomeze kubana na twe mwami ndasenze mwami ngo reka twizere kuri Imana uri bwongere mwami kwibuka umugambi dufiteho kandi mwami ukongera ukaza ukatuvanayo maze mwami ukongera mwami Yesu ukongera ukadukoresha icyo wagambiriye mu izina rya Yesu Kristo urakoze Yesu komeza ubane natwe mwami tujye kumva ijambo ryawe nanone ndagusabye ngo iryo jambo ryongere tubature kugira ngo tumenye icyo ushaka icyo ugambiriye kuri uyu munsi mwami wa kabiri w'amasengesho kugira ngo mwami tumenye aho icyo twifuzaho n'icyo dushakaho urakoze mwami turiteguye komeza tugire neza komeza duhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu amen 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 Imana ibahe umugisha reka twumve ijambo ry'Imana amen Imana ishimwe cyane dukomeje kuba imbere yayo ni byiza cyane ni by'igiciro ko dukomeje kuba imbere y'Imana mu masengesho umunsi wacu wa kabiri nzi neza yuko byatangiye neza muri wowe nzi neza ko uyihufashwa nzi neza ko uyihishurirwa mwene data ukomeze wumva umutima w'Imana muri passage zose cyangwa turiho dusoma ujye utuza wumva icy'Imana ikubwira we ku gitsi cyawe ntukumve inkuru ya Mose gusa wumve wowe cyangwa iza abayisraeli n'iza egiputa wumve wowe a travers amagambo dusoma imana iriho irakora hehe imana iriho irakubwira iki ndakomeje rero chapitre ya kabiri barakoze abaririmbyi arakoze pastor edi hanyuma ndizera yuko witeguye kumva icyo imana igiye kuvugana nawe aka kanya igice cya kabiri cy'igitabo cyo kuva nyine umutwe uravuga ngo Mose aravuka umukobwa wa Farawo aramurera
Umugabo wo mu muryango wa Lewi aragenda arongora umukobwa wa Lewi. Uwo mugore asaminda abyara umuhungu. Maze abonye ko ari umwana mwiza amuhisha amezi atatu. Chakarongo kuri mwiza umwana mwiza arabyara byara ikintu cyiza icyakoze abonane cyiza kitwa cyiza chakarongo aho hano. Abyara umwana w'umuhungu abonane mwiza bituma muhisha kuko yahigwaga. Ananiwe guhora muhisha amubohera akato gapfundikiye akato n'ubwato buto gapfundikiye mu ntamyi agasiga ibumba n'ubushishi ashyiramo uwo mwana agashyira mu rufunzo rwo ku nkombe y'uruzi. Ibaza uko uwo mama yatekerezaga kuri ibyo bintu. Mushiki we aramwitarura ngo amenye ikiri bumubeho. Gatanu. Umukobwa wa Farawo amanurwa no kwiyuhagira mu ruzi. Abajabe bagendagenda ku nkombe y'uruzi abona kakato mu rufunzo atuma umuja we kukazana. Gatandatu. Agapfunduye abona mu mwana umwana ararira. Aramubabarira ati uyu ni umwana w'Abaheburayo kuko yarazi byose yakoze. Ibyose ariho akora. Karindwi. Mushiki we abaza umukobwa wa Farawo ati sinajya se kukuzanira umurera wo mu Baheburayo kazi ngo amukurerere. Umukobwa wa Farawo aramusubiza ati nuko genda rwose ubikora utyo umunzanire. Umukobwa aragenda ahamagara nyina w'uwo mwana. Umukobwa wa Farawo aramubwira ati jyana uyu mwana umunderere. Yesu ashimwe cyane bega igitangaza. Nzaguhemba hejuru y'ibyo urere mose umwana wawe hanyuma njyewe nzaguhemba. Uwo mugore ajyana uwo mwana aramurera. Uwo mwana arakura amushyira umukobwa wa Farawo ahinduka umwana we amwita Mose niko nuko namukuye mu mazi kubera ko namukuye mu mazi. Hanyuma igipande cya gatatu kikavuga ngo Mose yica umunyegiputa arahunga ajya Midiyani. Icyo gihe Mose amaze gukura asanga bene wabo abona uburetwa barimo. Buke abona umunyegiputa akubita umuheburayo muri bene wabo. Ake baguza impande zose abona nta wuhari abona nta muntu umureba yicuwe umunyegiputa amuhisha mu musenyi. Bukeye bwaho arasohoka abona abagabo babiri b'Abaheburayo barwana. Abwira ugiriye undi nabati ni iki gitumye ukubita mugenzi wawe. Aramusubiza ati ninde waguhaye ubutware n'ubucamanza kuri twe? Urashaka kunyica nkuko wishe wa munyegiputa? Mose aratinya aribwira ati nukuri byamenyekanye byaramenyekanye. Farawo abyumvise reka turekera aho ngaho turaza gukomeza. Mana data mu izina rya Yesu humugisha aya magambo humugisha uyasoma humugisha uteza amatwi humugisha uri muri aya masengesho humugisha uri ho gushaka wese humugisha uri ho ashaka kumenya icyo umubwira. Mwami mfasha nanjye kugira ngo mvuge ubwira ubwawe mvuge ibyo ushaka. Iri jambo ryasobanurwa kwinshi ariko uyu munsi mpagaze aha ngaha mu kanwa kanjye wanyuzamo ibyo ushaka kuvuga ukagera ku ushaka kugeraho ngo usubije icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen. Imana ishimwe cyane. Tubaye tugejeje kuri 15 reka tuvuge harimo iki. Muzi kwejo twarangirije ahantu Farawo Satani yavuze ati ntabwo ndashirwa. Noneho ubwo aba bana baheburayo kazi ubwo bafite imbaraga bakabyara abana bakabaho reka noneho aba bahungu mbajugunye mu mazi ngibyo byabaye. Abana bariho abana b'abahungu bavukaga hano bariho barajugunywa mu mazi. None inkuru batubwiye ni iyumwe witwa Mose. Umwe witwa Mose ajugunywe mu mazi nkuko Farawo yabivuze ajugunywe mu mazi. Ajugunywe mu mazi nande nyina arahora muhisha. Nyina yitwaga Yokebedi. Arahora hisha. Mwene data tekereza guhangana n'umwanzi bigezaho. Jya mu mutima w'Imana watwandikiye amagambo. Jya mu mutima w'Imana kugira ngo wumve ibintu. Tekereza guhangana n'umwanzi bigezaho. Tekereza guhora uhanganye na Satani bigezaho. Tekereza guhora urebana na Satani akononera, akwicira, akubabaza, akunaniza, ishyira mu mwanya w'uriya mubyeyi. Umunsi w'ejo wari umunsi w'abamama.
kwisi hose umumama uyu munsi kurura ibyuko ngo abamama bahawe umunsi mukuru mbabarira ubikurure wibaze ukurura ikintu twahawe kugira umunsi mukuru kwizihiza abamama umugore ariko utekereza umugore uri ukurura umwana we nuko baza gaciro kacu umugore arakurura umwana we arahora hisha uziko batanatubwira umugabo w'umurewe ntibabitubwira uko byagenze ariko ariho arahisha hisha umwana ngo agere igiharambirwa data we agere igiharuha agere igihananirwa guhora avuga ati ndahisha iki ndongera mishiki sinzi icyo hisha tekereza ibintu umwanzi yaguteye tekereza kaga umwanzi yagushyiramo ugahora ushaka gutwikira ugahora ushaka guhisha ugahora ushaka kurwana ugahora ushaka kurenzaho sinzi ibyo ari byo bivuge wowe ubwo nawe urabizi guhangana n'umwanzi bigezaho uziyo dusoma bibiliya turataruka tukajya nko ku murongo ukurikira tukirengagiza agahinda gasagaryo umumama arahora ahisha ngo agere igiharambiwe agere igihe arushye guhora ahisha noneho amaze kurambirwa akora uko bavuze itegeko ry'umwami ati farao yategetse ngo tubajugunye mu mazi nta kundi nagira ari kurebe iyi imana izakurinda kuko uri mu mugambi w'imana mwene data sinzi icyo bivuga kuri wowe kuba mu mugambi sinzi wowe ariko ngemba mu mugambi w'imana kuva nakiri Yesu nk'umwami n'umukiza imana irandeba indeba ni mbabazi indebe shijisho ryiza niyo nacumura cyangwa niyo wacumura niyo wakosa niyo twakosa imana ibikidukunda izatugaruza urukundo itugaruza ineza yayo ikora uko ishoboye ngo ikugarure mu nzira nziza ariko uracyari mu mugambi wawe uracyari imbere yayo urabona rero uriya mu mama nubwo akoze itegeko ribi umugambi mubisha wa farao tekereza umugambi mubisha wa farao yemeye kushyira mu bikorwa ashyize umwana we nyuma y'intambara yo kugerageza we aremeye umwana wamushyizemo aremeye umwana we ariko ngo yabanje kubona ko ari mwiza haleluya narindirenze iryo jambo abona ko ari mwiza abona ko ari mwiza ijambo ry'Imana rirambwira reka ndikwibutse Yesu yaravuze ngo rimugafati imarigarita zanyu ntimugafati ibyiza byanyu ikintu cyawe cy'igiciro ngo kijugunyire ingurube hishurirwa niki Imana yaguhaye ukabuzi ko ari Imana yakiguhaye nicyo tunzu ziko cyavuye mu bise by'amaraso y'umwana w'intama w'Imana niki uricyo uzi neza ko cyakuse amaraso ya Yesu icyo kintu cy'igiciro icyo kintu kizwi n'Imana cyawe kucyo cyandarika kucyo utagiha agaciro kuki Imana yavunikiye ikintu wowe ukabutakitaho kuki Imana yamenye amaraso yatanze umwana wayo wowe ukabutabyitaho ese n'ubugingo bwawe n'umubiri wawe n'ubutunzi bwawe n'abana bawe n'umugore wawe nibyo ufite uzi neza ko akuye ku musaraba uyu munsi ukabubijugunyira n'importe qui uyu munsi ukabubitwara uko ushaka hindura mu izina rya Yesu n'ubusore bwawe n'ubukumi bwawe icyiza cyawe icyo giciro cyawe icyakusa amaraso Yesu kucyo gitwara ukubonye ijambo ry'Imana rikwibutse ngo ntitukira abacu ngo twigenge ikintu cyose uzi cyakuse amaraso ya Yesu ese niki nakazi kawe wapfukamiye ugasenga ugapfuka mu gasenga Imana ikagira iki kakarambura ese ni amashuri ese ni n'uyu muhamagaro ni umurimo ukora ikintu uzi neza cyavuye mu bise bya Yesu ukabukijugunya ukabugitwara nabi Imana ikubabarira uyu munsi uhaguruke ubyitwaremo neza mu izina rya Yesu Kristo rero witware neza ubisinyire akunga ko karakanyuzemo ariko witware neza uyu mudamu rero Yokebedi abona umwana mwiza abona ngo abona ni mwiza ariko tekereza kugira ngo bibiri tubwire ngo uwo mwana yari mwiza none se harubye ari umwana mubi ntabibaho ntabwo bibaho ariko kugira ngo badushyireho uriya mwana yari mwiza icyo kivutse icyo kintu kivuye ku mana icyo kintu cy'agaciro ararinda agera igiharuha akora ibyo farao yavuze ariko memla tekereza memla nubwo farao yavuze nubwo hejuru yawe hari itegeko ryaje rikakaye nubwo hejuru yawe hari uwavuze akavuga ibintu bibi ku buzima bwawe ku kintu Imana yaguhaye nubwo ugomba kumvira ubuyobozi nubwo ugomba kumvira ubutegetsi niba bidaturuka ku mana haleluya niba bitava ku mana nubwo wowe uri bubikore nyamara bikaba bitava ku mana Imana iraza kukurinda
Imana irakurinda, Imana iraza kurinda icyo kintu, Imana iraza kurinda icyo yaguhaye, nubwo hejuru yawe haba itegeko ritari ryiza ritajyanye n'ijuru, Imana iraza kukurinda. Ubyumve, we kwirirwa, we kwirirwa wibaza, Imana iraza kukurinda. Mu izina rya Yesu Kristo. Imana irinda Mose, ibwira strategy nyina. Kora, kora kakanu, umushyiremo. Ubwo urumva ntabwo yahise apfa. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo yahise apfa. Ntabwo Mose yapfuye, yagiye muri bwa bwato, arareremba, arareremba, tekereza kugira ngo Imana ihishurire nyina, mbega kwizera. Tekereza kugira ngo Imana ihishurire nyina ukuntu ari bubigenze kugira ngo umwana ye guhita arohama apfa. Kuko umugambi w'Imana uri kuri nde? Kuri Mose. Yesu ashimwe. Erega, kuko turi mu mugambi w'Imana, hazahora hari abantu basigasira ibintu by'Imana. Hazahora hari abantu bagomba kurinda iby'Imana byitwa wowe. Yesu ashimwe cyane. Umwana arareremba. Arerembye umukobwa wa Farawo unyumvire, umva umugambi w'Imana. Umugambi w'Imana ugatuma umukobwa wa Farawo ajya koga ku isaha Mose ariho areremba hejuru y'amazi. Haleluya. Bene data, inzira z'Imana ziranezeza. Gukora kw'Imana kujye kugushimisha. Imana ntabwo iri nkawe. Inzira z'Imana si izawe. Ubwenge bw'Imana si bwo bwacu. Aho uko itekereza siko dutekereza. Aho igeza siho tugeza. Imana ireba kure. Kandi Imana ikorana n'abareba kure. Urumva impamvu yafashije Yokebedi. Uzapanga byiza bijyanye n'Imana nayo igusanganire. Yesu ashimwe cyane. Imana izana umukobwa wa Farawo. Iramutegeka. Erega isi yose n'ibiyuzuye n'iby'Uwiteka. Nta muntu ukomeye ate. Nta muntu. Yaba Farawo, yaba n'umukobwa we, yaba n'ibyo byose. Nta muntu utaba munsi y'itegeko ry'Imana yari mu ijuru n'isi. Imana iramutegeka. Imushyira mu mutima kumva ngo mbese arashyushye. Nagende yoge. Najye koga ariko itegeko ry'ijuru byo bintu ndabikunda gukora hari itegeko ry'ijuru umuntu agakora ibintu twese ni kugitugira tugakora ibintu tuzazi ibyo dukora ariko hari itegeko ry'ijuru aragenda ajya ku mafu rwose ajya kuyashaka ahageze abajabe ngo baratembera we aza kubona kakato gato karimo Mose akabonye ya nkuru umwayumvise abwira umuje akazi ati genda ukanzanire kumbi Imana yarangije no gupanga Miriam umushiki wa Mose ati wicare hariya uze kureba ukuntu bigenda na nyina kera akabaye wumva Imana Imana igukorera ibyo bintu ibi bintu nkubwira si nkuru nshuti yanjye ibi bintu nkubwira si nkuru tumaze iminsi twiga kwizera nyemerera uzamure kwizera Nawe udukurikiye wenda utarakurikiye message za Omega uzambabarira ujye muri message zose guhera mu kwezi kwa mbere kugeza uyu munsi kugeza ku cyumweru ejo bundi twari turi kuri message zo kwizera wumve kwizera zamura kwizera izere Imana ishobora gutegeka umukobwa wa Farawo igategekana Farawo igategekana amazi agafata Mose ntamumire igategekana nyina igategekana mushikiwe igakoresha abantu kubgawe ngo kuko wambereye inkora mutima ukaba uwo kwemerwa nange ndagukunda nicyo kizatuma ntange ingabo kubwawe izategeka abantu kubwo umugambi gufitiye Yesu ashimwe cyane nuko ibintu byose Imana ikabipanga irangije mushiki wa Mose Miriam aragenda yegera umukobwa wa Farawo ngo none se biti umwana ko arira ngufashe tekereza ngo ngufashe tekereza ariko ibyo bintu Imana ikabikora Imana ikabikora Imana iriho iragukorera ibintu utazi. Imana iriho irahagurutsa abantu ku bwawe. Imana ikora hirya no hino kubera wowe. Imana ntabwo ituza kubera wowe. Byizere wihumwe amaso n'ibikuriho. Tekereza ko buriya nyina wa Mose hari itegeko rya Farawo, umwana ari mu mazi. Tekereza hari impamvu nyinshi zagatumye yiheba. Kuki we wiheba? Kuki wiheba? Kuki wiheba? Kuki ushaka gufata amavarizi? Kuki ushaka guhindura akazi? Kuki ushaka guhindura ishuri? Ariko Imana yabikubwiye. Wicika intege zera Imana. Iriho irakora ibintu. Birangije rero. Umukobwa agira atya rero atumyeho koko umwana baramujyanye. Kombi bamushyire nde bamushyire nyina. Aramwonkeje. Bamushyire nyina aramwonkeje. Bene data. Nyina. Niwe uriho wonsa umwana urabyibaza ibintu wabuze urira bikugarukiye mu buryo bw'ibitangaza Imana icanze amakarita ibintu birakugarukiye noneho Mose yonsa ibere ry'abaheburayo yonsa amashereka y'igiheburayo yakuriye mu baheburayo
mu rugo rw'abaheburayo ngo kugeza kugihe turaza kuhagira murumva ibitangaza by'Imana nyemerera wizere ibitangaza Imana ishobora kugukorera Yesu ashimwe cyane reka dukomeze 15 niho naringeze mhm 15 Farawo abyumvise ashaka kwica Mose maze Mose aramuhunga ajya gutura mu gihugu cy'Imidiyani ageze yicara iruhande rw'iribo umutambyi w'Imidiyani yari afite abakobwa 7 baraza badahirira intama za se buzuza ibibumbiro abashumba baraza barabirukana Mose arahaguruka arabatabara ubwo ni kangahe Mose atabaye Mose arahaguruka arabatabara yuhira umukumbi wabo bagiye kwa se Reweli arababaza ati noneho ko mutebutse baramusubiza bati nuko umugabo w'umunyegiputa yadukijije abashumba kandi akatudahirira akatwuhirira umukumbi abaza abakobwa be ati arihe niki gitumye musiga uwo mugabo ni mumuhamagare tumufungurire Mose yemera kubana n'uwo mugabo ashingira Mose umukobwa we Zipora abyara umuhungu se amwita Gerishomu ati nari umusuhuke mu gihugu kitari icyacu reka nkomeze ndangize hashize iminsi myinshi umwami wa Egiputa aratanga abayisraeli banihishwa n'uburetwa babakoresha barataka gutaka babatakisha n'uburetwa kurazamuka kugera ku mana Imana yumva umuniho wabo yibuka isezerano ryabo yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo Imana ireba abayisraeli imenya uko Imana ireba abayisraeli imenya uko bameze Imana idufashe cyane hari ahantu nasomye ngo Mose amaze gukura hari ku murongo wa 11 ndagira ngo nkubwire ngo ahatwe kuharenga Mose amaze gukura amenye uwari we sinshaka nsubiye inyuma gato Mose yamenye uwari we Mose yasobanukiwe uwari we Mose yari afite umuhamagaro ndashaka kugira ngo nkubwire buri ikintu uzabacyo tega amatwi kandi Yesu ashimwe kwa hangaruriye buri ikintu uzabacyo ikintu uzabacyo ikimana yakuvuzeho gitangira kare Mose yitwaga Mose uriya mukobwa yamwise Mose kuko izina Mose bivuga umutabazi umukiza umudefenseur uburanira abandi Mose muri we byari bimurimo kwanga karengane yakuze bimurimo n'izina ubwaryo yangaga karengane niyo mpamvu na kera na karatari yatangira kwinjira mu mirimo y'Uwiteka ngo bavuga nimbona nkubona gende na kera na kare Mose yangaga karengane niyo mpamvu yabonye umunyegiputa yica umuhebura arwana n'umuhebura yakamumerera nabi akamwica yashakaga kurengera bene wabo icyo ni kimwe ageze imbere akabona umuheburayo arwana none n'umuheburayo atari koko namwe babavandimwe ubu mupfuye iki bati cyo ninde wakugize chef juge ninde wakugize umucamanza kandi bene data uziko yari we muri we mu maraso ye mu gukura kwe Mose yari yararemwe gitabazi Mose yari ryo zina Mose hari huzuye muri we umubiri we wari wambaye gutabara umubiri wari wambaye kurenganura niko byari bimeze ibyo bamuregaga ibyo bamuburanyaga ubundi n'Imana yari yarabimuhaye byari byiceye muri we kuburanira abantu ntibyarangiye rero urebe noneho murebe ikindi kintu ntashaka kurenga kiza kugufasha mu buzima bwawe mubonye neza ko Imana yafunze amaso y'umukobwa wa Farawo ndashaka kukubwira uze gusoma mu bami wa 2:6 iyo nkuru uze kuyisoma uraza kubona ahantu Imana n'umuhanga wo gufunga amaso y'ababisha bawe Imana n'umuhanga wo gufunga amaso ababisha bawe ntibasobanukirwa uriwe ntibamenye ibyawe bagapfukwa bagahishwa ngo bazagira amaso ariko be kureba Imana n'umuhanga ibyo nibyo yakoze noneho rero tumanuke tugere Imidiyani Mose arahunze aravuga ati kwa Farawo bizacika ariko ahunze birimo gahunda y'ijuru
ahunze imana ibishaka mwene data reka imana data wa twese izaje gufasha uhunge ariko imana yabivuze uhunge nka Maria na Yosefu imana yabivuze bahungisha Yesu uhunge ariko imana ibishaka uhunge uve mu kazi uhunge uvaha uhunge uve kuri iki ariko imana ibifite mu mugambi kuko burizabana nawe Yesu ashimwe cyane Mose arahunze agiye Midiyani ariko birimo gahunda y'Imana Mose yaramaze imyaka 40 amaze gukura ndashaka kukubwira iki kintu buriya gukura bituma umenya kuri umwana w'Imana gukura bituma umenya royaume ubamo umukristo kuze asobanukirwa ko hari ibyo kurya by'ibwamatazi yandurisha umukristo kuze avangura ibintu umukristo maze gukura amenye yuko ari umwana w'Imana amenye ko hari ahantu yajya naho atajya amenye ko hari ibyo yarya n'ibyo atarya aravangura Mose amaze gukura aravangura aravuga ngo nduyu ndo mu baheburayo nubwo nakuriye muri Egiputa nubwo bangaburiye nubwo bantunze ariko sindu wabo umuntu maze gukura uzamubwirwa nuko asobanukirwa neza ibyakera kiri umunyabyaha ibyabanyabyaha ibyabatarahishurirwa imana ibyabagendera mu mwijima umukristo kuzu uzamubwirwa nuko yitarura benabo uzamubwirwa nuko afata icyemezo cyo kuvuga ngo hari ibintu ntakibarirwamo hari ibintu bitakiri byanjye hari ibintu bidasa nanjye hari ibintu bidashobora gusa n'urugo rwanjye hari ibintu bidashobora gusa n'abana banjye n'umugabo wanjye n'umugore wanjye hari ibintu bidashobora gusa n'akazi kanjye hari ibintu bitabarirwa mu banjye bitirwa banjye hari ibintu gukura ndagusabira muri amasengesho wiyemeze gukura nawe dupfukamye dusaba imana ariko wiyemeze gukura uve mu byubwana ukuru umenye ngo umwana w'Imana umenye ngo hari ibintu abana b'Imana badakora hari ibintu abana b'Imana batavuga hari imigambi abana b'Imana badakora ubivemo mu izina rya Yesu noneho ageze rero kwa Reweri cyangwa se kwa Jetro ni wenzi sebukwe agezeyo agaburiye abakobwa barindwi bagiye kuhira inka bagiye kuhirira inka abantu barababuza babatera hejuru mbese amazi yabo barangije kuvomera ariko barababujije Mose wa muhamagara urongeye urakora mwene data ntukazimye impano y'Imana iri muri wowe ntukazimye icyo Imana yagushyizemo abantu ntibakagukange ibintu ntibikagukange isi ntikagukange abantu ntibakasakuze ngo kimwe Imana yaguhaye cyakintu Imana yakwambitse cyakintu Imana yagusigiye ngo ugitebeze ukigizeyo ngo nukubera ko isi sakuje nukubera ko abantu basakuje nukubera ko abantu bavuze oya reka Imana iri muri wowe yake reka icyo wasigiye wowe ubwawe urabizi ngo waragisigiwe wowe ubwawe urabizi dayo ari ibintu umuntu yasigiye burya aba ari ibyo ntanamenye igihe abikorera ntamenye n'igihe yabereye reka Imana iri muri wowe yake haleluya reka abantu be kuguca intege reka abantu be kuguca amaboko atanga reka abantu be kukuziba umunwa wavugaga reka abantu be kugukura umutima watekereza gugahanga byiza reka abantu be kuguvuna amaguru yahagurukaga akajya gukora ibikorwa byiza reka amatwi yawe ye gucura injereri kubera yuko bayazibishije ibintu bibi hinduka Imana iri muri wowe yake Yesu ashimwe Mose ageze yerera impano yari gikora yirukana babagabo atabara babakobwa barindwi ubwo Imana iracyakora impano izagukingura umuryango haleluya impano y'Imana izakuvugira impano y'Imana idutambutse aho tutari kuzagera kubera iki impano nyine Imana nyine ntari umuryango sufunga Yesu yajyaga agira ati ba akabaguye imbere y'abantu ni gutya impano y'Imana ikora Yesu ashimwe Mose arakiriwe Mose amaze kwakirwa abakobwa bamujyanye mu rugo kuko sababwiye Mose ahageze aratura ubwo Mose nibaza tuzabona imbere ibyo yibazaga yisanze ahantu ariko arahabaye buriya yahabaye iminsi bibiliya ntitubwira kugira ngo bamushyingire Zipora muri ba bakobwa havuyemo Zipora baramumushyingira ariko ubwo urabyumva mu gihugu wasuhukiyemo yabyaye umwana aravuga ati kubera ko namubyariye mu gihugu nasuhukiyemo arahabyari reka nkubwire ntugakurwa umutima no kwisanga ahantu utazi uko wageze niba Imana izi neza ko ariyo yashatse kuhaba uzahabyarira uzahakorera byiza uzahabonera umugisha kandi uzahaba igihe Imana yashatse ko uhaba ndabikwifuriza mwene data zenguruka ubuzima bwawe Yesu ashimwe cyane rero turangiza
turangije tubona Isirayeli itaka kuki Farawo arapfuye ariko Isirayeli ataka bararushye baranani umwene data sinzi ikikuruhije sinzi ibyaha bikuruhije sinzi ububata bukuruhije sinzi ingesi ikuruhije sinzi umuco ukuruhije sinzi ikintu kikuruhije sinzi ikikuruhije ariko gutaka kwawe kwageze imbere y'Imana ihamagaza amasengesho haleluya ihamagaza amasengesho uribona igisubizo uribubona igisubizo umutabaza araje Mose araje gutabarwa kuraje kuva mu Egiputa biraje Imana ikugire neza ariko dusenga Imana tugiye gusenga ngo mana mfasha ni identifier nduwahe icyakabiri Imana reka impano zirimo zindimo reka ibyo bintu wampamagariye byake ikindi reka Imana ifrappe d'aveuglement abanzi bawe ibahuma amaso be gutahura icyo uriho be kumenya Imana igutwikira Imana iguhishe be kumenya huri be kumenya icyo ugezeho bazaje kubona babone watoshye batazi igihe byabereye tugiye gusenga hasigaye nawe mwuka weraza kuguhishurira ibindi byose mana data mu izina rya Yesu ngushimiye umuntu wese uganirije ngushimiye ibyo ukojeje hurutoki ngushimiye mwami guhanura kwawe ngushimiye kurondora kwawe ngushimiye ibyo twikuruye ngushimiye ko satani wamufatiye ibyemezo satani urwanya bene data satani wahagurukiye bene data mu buryo butandukanye mwami imana uyu munsi cyo twize niki tubonye neza ko Mose yamenye uwariwe Mose yasobanukiwe uwariwe Mwami Imana ishobora byose dufashe dusobanukirwa bo turibo tuba abana b'ubwami tugende nk'abantu b'ubwami tumenye neza bo turibo icyakabiri Imana dufashe ibyiza byacu dukore nka Yokebedi nyina wa Mose ngo abone umwana ko ari mwiza ndasenga ngo guhera uyu munsi ibyiza waduhaye ibyavuye mu bise byawe tubifate nk'iby'agaciro biba ubuzima bwacu biba imiryango yacu biba bacu biba kazi bibi mihamagaro reka tubifate neza guhera uyu munsi mwami twe kujenjeka kugira ngo uyu munsi utazaza ukavana igitereko imbere yacu kugira ngo utazatwihanganira ukarambirwa ukavana itari imbere yacu mu izina rya Yesu ndasenga ngo uyu munsi ukangukira ikimana yaguhaye mwami Imana ishobora byose ndasenga ngo uhuma amaso abanzi bacu koko bose mwami abagaragara n'abatagaragara ubahuma amaso kugira ngo dukorere ibyiza mana ikiranuka ndasenga ngo Mose uyu nguyu umwami wageze ahantu mu gihugu cy'ubusuhuke aho twaba turi hose umugambi wawe ukore uduhe gutera imbere uduhe kororoka kandi ikiganza cyawe kiza gikomeze kitubeho mana uyu munsi umve gutaka kwa buri wese uyu munsi ufashe buri wese arondore ashyire ku murongo ibimuruhije ibimuriza abikubwire kugira ngo mwami ejo tuzakomeze ubabwira ko wateguye igisubizo igihe abayisraeli batakaga igihe banihaga wari uriho ukuza Mose waruri hurema Mose waruri hurema igisubizo bwiruneza amatwi wese bwirusenga wese ngo hari igisubizo kandi kiraje ndetse vuba cyane ni mu izina rya Yesu Kristo dusabye twizeye kutwumva amen imana ibaho umugisha mugubwe neza muhishurirwe amasengesho meza mu izina rya Yesu amen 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 mushumba rakoze imana ibihererwe icyubahiro muri byose dushimiye imana kubwo uyu munsi rero wa kabiri ndabararikira nanone kubwo umunsi nanone wa gatatu wacu mu minsi 40 babwira ngo turacyari mu itangiriro ariko ifuze iherezo ryiza muri aya masengesho itangiriro ni ryiza ariko ira kurangiza neza cyangwa si iherezo rikaba ryiza kurusha kandi ndakwizeza neza yuko iminsi izajya kurangira uri uwundi muntu utandukanye nk'uko watangiye Imana ikugire neza kandi ugire ibihe byiza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo Shalom shalom